ako umugore yari n'umugome umuntu wamenye ibiryo mu mufuka biri aziko biroze ya aziko igipangu kirimo abana nagira ubwoba yuko umwana ashobora kugenda yitambarira umwana muto akaba kuyemenya akaba ari bitohema akabara biri akabara pfuye nimba uwo yateze bitakunze arangije cya kujugunya mufuka icyo nakoze namisutse mivu muri uwo mufuka amaze gukuramo bimwe bigaragara nyine umuntu ashobora kujyamo agahita birya nk'umwana bikuramo ndabijugunya muri toilette mfata ivu riri mu mbabura menamo ndenzaho n'ibindi bishingwe kugira ngo atazagira umuntu ubikora ngize amahirwe hajeho nk'iminsi ibiri mbona ibya bishingwe bitwaye gusa narababaye ngira ubwoba ndavuga se nizere ndekende ko mbona abantu atari beza ko mbona abantu ari abagome nizere ndekende birandenga birancanga icyo nakoze nariyemutse nashatse amafaranga uko nshoboye gusa sinigeze mubwira ko yandoze sinigeze mubwira ibyabaye ko nabonye ibyo biryo n'iki icyo nakoze nahise ngenda mu by'ukuri bumve ko yashakaga ko mpfa nta n'umunsi maze indwaye dore ni kwa kuntu umuntu muba muri kumwe gutya ujya kumva ngo arapfuye kuko posi nta masaha ngahe yamaze itarapfa ubuse siko nari gupfa nanjye nsize ibibondo byanjye ubwo uwo mugore ibintu yankoze byatumye numva igitsina gore nyanze ku buryo ubu ngubu n'ahantu mba njyenyine nta wundi muntu tubana mu gipangu naki mba njyenyine kugira ngo nirinde akavuyo k'abagore sinzi mu by'ukuri cyo so ndagusenga cyane asaba Imana gushyira umucyo ku maso hanjye asaba Imana kwatsa inyenyeri yanjye asaba Imana umugisha wanjye ndetse n'uw'abana banjye asaba Imana imbaraga umutima ukomeye no guha umugisha buri kintu cyose nkoze kugira ngo mbashe kuyifasha kurera bano bana kuko nzi neza ko Imana ari yibinkorera niyo mpamvu wenda ushobora kureba ukabona narahindutse ntabwo ari uko nahindutse ko nawe uzi cyane kuko ibintu wankoreye bikorwa na bake hahandi umuntu icyo agomba undi aba yakimwimye ariko undi udafite n'ikintu amugomba udafite n'inyungu yamubonaho akagikora reka ngushimire cyane kandi ngusabire ibyiza byose nyagasana atanga bikugirirweho nyagasana kumpera umugisha mu buryo bwose so ubuzima bugomba gukomeza mumenye ko nyuma y'ibibazo ibisubizo biba bihari kandi burya muba mugomba gukomera mugakomeza mukareba ku iterambere ryanyu ndetse mukareba kure cyane apana amaso yanyagarukira icyo ni Hello bakunzi ba Frida House Official nizere ko mumeze neza n'abatameze neza pole biraza kumera neza uyu munsi rero tugiye kuganira nanjye Frida House CEO wa Frida House Official nka mama twin ngiye kuganira namwe ku tuntu tugiye dutandukanye kuko murabizi ko narimaze iminsi ntakora ariko nkaba nagarutse nkaba mbashimira ko mwankurikiye nubwo rwose namaze ukwezi kose naza ariko mwabinyeretse ko mu nkunda kuza kuri channel umaze ukwezi ukagira views n'igihumbi babigoye kuko akenshi ubusanga recommendation yawe barayitwaye bitari kugira ariko so kuza mukankurikira gutya byanshimishije cyane comment mwamaye zanshimishije ariko mbere yuko tuganira reka mbanze mbibutsaho mwajya kwigira imodoka mukabona uruhushya rw'agateganyo n'uruhushya rwa burundu aho n'ahandi ni kwa mwarimu Kerema akora mu mujyi wa Kigali I Nyamirambo munsi ya tapi rouge ku cyapa cya bisi zijya Nyabugogo mu mugane abafashe yigisha neza cyane nimero ni 07/78/38/22 so mwarimu Kerema rero yigisha neza cyane akarusha nuko kandi ku rushya rw'agateganyo wishyura iyo urubonye permis provisoire wishyura iyo uyibonye utarayibona ntago wishyura kandi kwa mwarimu Kerema bakora rimwe
nta nshuro ya kabiri wongera gukora kuko uhita utsinda nta munyeshuri numwe ujya utsindwa kabone nubwo watsindwa ku bw'uburangare bwawe wongera ugasubiramo nta yandi mafaranga utanze mu mugane yigisha neza cyane so ejo bundi hashize nashyizeho video kandebe nabahaye video ndabaganiriza mbabwira ukuntu ngiye kubashyiraho filime nibyo koko muri uku kwezi tugiye gutangira kwa karindwi hari tuzagutangira ejo ndabashyiraho filime nziza cyane y'ubuzima ivuga ku buzima muzayikurikire muri benshi mukore subscribe kugira ngo itazabacika abantu mutarakora subscribe muyikore muzayibone mu bambere ni nziza cyane rwose kandi nanjye nyirimo ndetse n'abandi bantu benshi harimo nabo mukunda n'abandi mutaramenya bayirimo muzabamenya harimo abo muzi bazaba bayiremo so nizere ko tuzaba turi kumwe cyane gatanu kuri gatanu nyimara gushyiraho video bwa mbere rero nje kuri YouTube nashimishwa n'ukuntu mwanyakiriye mwambwiye neza murambwira ngo ndasa neza mumbwira amagambo meza numva biranshimishije hari nk'umuntu hano wambwiye ati Fridaus ase abantu mwandika Fridaus mujya mugerageza mu byandike neza ngo Fridays no Fridaus Friday ngo Fridaus yanditse Fridays ndagukunda ubyumve icyazampa hazahura nawe tukiganire radisi ndu mu mama ntuye mu busanza bwa Kanome ndagukunda wow nanjye ndagukunda cyane gusa nta zina ririho guhura bwo rwose nibo bishaka twahura ko twese turababye ntago twabura ibyo tuganiraho tinu undi na udafiteho izina aravuga ati nukuri kandi uri mwiza pe uvuga ko ugira amahane ntabaza ubuzima umuntu wahuye n'ibibazo wahuye nabyo bavuga ko ugira amahane uzamwumve gusa courage mama turagukunda ura rero mureke mbabwire bitewe n'ubuzima umuntu agenda acamo kandebe bitewe n'ubuzima umuntu agenda acamo hari ibintu byinshi bituma ahinduka yes hari ibintu byinshi bituma ahinduka nk'ubu ngubu uko nari meze 2023 siko meze 2024 uko nari meze 2020 siko meze ubu ngubu hari ibintu byinshi byagiye bihinduka kuri njyewe yewe nuko nari meze mu kwezi gushize siko none hameze muri uku kwezi turimo byarahindutse impamvu bihinduka abantu mubigiramo uruhare mu by'ukuri ndi umuntu ubu akakanya nujuje turi mu kwezi kwa gatandatu muri uku kwezi kwa gatandatu nujujemo imyaka 2022 iyo ni imyaka mu kumwana bari mu ishuri umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu bari mu ishuri ari kwiga ari kurwana n'iterambere ryiwe ariko njye ntago ariko bimeze suko nigeze nifuza kwiga narabyifuje gusa ntago nabigezeho so ibyo byose rero birambabaza kuko nanjye nashakaga kwiga ariko byaranze ku bw'impamvu zigiye zitandukanye z'ubuzima ikindi buriya kubyara bifite ukuntu bihindura umuntu mu mitekerereze mu myitwarire birahinduka mu by'ukuri ku myaka mfite ndi umuntu wabashije guhura n'abantu benshi ingeri nyinshi zigiye zitandukanye ariko nabonye urukundo rw'abantu bakeya abantu benshi banyeretse urwango abantu benshi hari benshi bangiriye nabi hari n'ubangiriye nabi noneho by'indengakamere handi ureba isi ukumvura yanze kumva ubuzima urabuhaze wagira icyo ushaka gukora umuntu akakwitambika uhaba hari icyo ugiye kugeraho umuntu akakigutwara waba hari amahirwe ubonye bakayagutwara cyangwa se bakakugambanira ntuyabone mu by'ukuri nta nayo bari butware ahubwo wa mutima mubi rya shyari kwa kutumva ko wagira huva naho ugera kwa kushaka kukubona uhorurira akaba ari by'abantu baba bakeneye
mu byukuri njyewe nakuze ukumubona ukunza kuri cano inshuro nyinshi bura ntaraka Yesu cyangwa ntarakaye nyine bitari bya bindi byo mu minsi yashize mwabonye nza narakaye mvuga nabi mu bisanzwe muri video nyinshi cyane nagiye nkora mwabonaga yuko nkunda guseka nago nseka kuko muri abo gusekerwa nyine kuko benshi mu bankurikira nago bankunda nandwa bashaka ko mvuga ariko nziko hari bake bankunda babashaka ko nseka akaba hari nabandi babashaka kubona ndi kurira abakishima nge urarya izwa diki ene wabaye wenyine nesa ahubwo we bikureba hiki niba ndira we bikureba hiki ayo ndira nayanze umutwe nimba nkuruhura nuwanje kuko no kurira biruhura mu mutwe iyo narize njyewe numva nuje uretse ko naje kubona yuko bitewe n'uburyo abanzi bishimiye iyo mbabaye nago nzongera kurira kuri kamera ninjye nkenera kurira nzajya ncunga wenda imvura iri kugwanya ihagararemo ndire ku buryo namuribona ko narize cyangwa se njye mu cyumba niherere ndire harimwe n'umwana wanjye atazabona ko narize mu maso y'umwana wanjye akabona ko ndi umunyembaraga mu maso y'abanyanga bakabona ko n'ubundi ari iby'ubusa mu bamaso y'abankunda noneho bakishima kurushaho njye mfite gahunda yo gushimisha abantu bankunda simfite gahunda yo gushimisha abantu banyanga rwose mumbabarire cyane ninjya nkora video bikabara mu karakara mujye murakara birabareba ko imitima yanyu niyo ibivunika gusa nambona nababwira ko buriya iyo utunze urutoki rumwe mugenzi wawe izindi zisigaye zose ziba ziri kukureba ibyo mwakora byose urwango rwose iki si nitoranya nireba ngo uri mukuru nureba ngo uri muto nureba ngo urashaje nkwireba ngo nabwenge ufite wenda ari ukuntu umuntu aba adafite n'ubwenge mu mutwe we afite ikibazo cyo mu mutwe ariko nago isi ijya itoranya rero nababwiye ati mu myaka mike yamaze ku isi ariko itari na mike nabonye byinshi nabonye ibintu byinshi ariko ikintu nabonye kuri iyi si kibasha gutuma ubuzima bw'umuntu bwagenda neza uko yaba ari kose first of all ugomba kwihangana ikindi ukikunda ukaniyizera ikindi ukamenya icyo ushaka kugeraho banirira ugomba kumenya uwo uri we icyo ushaka n'impamvu ushaka kukigeraho icyo kintu ukakirwanirira mu by'ukuri iyo ubikoze ntabwo byanga jyewe ndi kubabwira ukuntu mbyumva ko nta muntu ndi kubabwira ukuntu mbyumva nta muntu ndi kubwira ngo akore ibyo ndi kuvuga hari naho nari mbabwiye nuko ndi kugenda mbisimbuka kubera mfite amagambo menshi iyo wabyaye ubuzima burahinduka kandi ntabwo buhinduka buba bwiza kabone n'ubwo waba ufite famiye ikwitaho wenda wabyariye iwanyu ufite famiye ikwitaho usubiye no mu ishuri ariko ubuzima buranga bugahinduka ndetse ntihagire ikintu kibi cyiza kikica ibitekerezo byawe ati gute rero ntabwo wabyara wari ufite viziyo yawe y'ibintu ushaka kugeraho gukomeze utwite ukiri gutekereza ahazaza hawe utwite ukiri kumva n'ubundi nta cyahindutse ibintu birahinduka yewe nubwo wakomeza kwiga uri ku ishuri ugatekereza umwana wawe ugira ute nyine ubuzima bwo kugira ngo witekerezeho urwane intambara zawe z'ibyo ushaka kugeraho inshuro nyinshi ubirwanirira umwana wawe ariko wowe uhita umera nk'uwitaye ariko ikintu nashakaga kubwira abantu bitaye bari kureba ku bana babo nyamara namwe nimwirebeho mumenye ko ubuzima bugomba gukomeza mumenye ko nyuma y'ibibazo ibisubizo biba bihari kandi burya muba mugomba gukomera mugakomeza mukareba ku iterambere ryanyu ndetse mukareba kure cyane apana amaso yanyagarukira icyo nicyo nababwira ku bantu namwe mutererana abana mwabyaye haba kuba mama cyangwa kuba papa nukuri amarira abana banyu baba barira bitewe no kutabitaho kubabura ntabwo bijya bibabera byiza haba mu byo mukora
hari ibintu ushobora gukora imana ntibiguheremo umugisha bitewe nuko nawe nyamara uri kubikora ariko hari abantu bari kubibabariramo uri kurya ariko hari abashonje kandi wakabagaburira mbese nyine ibintu nk'ibyo hari ibintu tuba tugomba kwitwararika kubera ko ubuzima bwo ku isi ntago ari burebure ntituzi ngo bungana gute ntago uzi niba usigaje umwaka umwe cyangwa ibiri cyangwa itanu cyangwa icumi cyangwa ijana gusa iyo ariyo yose nishira uzaburirwa uzapfa numara gupfa wa mwana wawe rero niwe uzasigara akagera ku ntego zawe se cyangwa n'imishinga wasize utujuje cyangwa se udakoze uwo wabyaye akayikora ibyo rero bizaba ari uko washyize imbaraga mu kwita ku muryango no kumenya agaciro k'umuryango ikindi ndacyakora hari abantu bagiye bambwira message nziza we bari kumbwira utuntu twinshi ngo ni ukuri rwose uri mwiza cyane pe uyu ninde aya ntagira izina ndi kuribasha kurisoma ngenda kwikundira cyane uri mwiza iyo we n'Imana irakiza Marie Louise nanjye ndakwikundira maze njye mba ndi hano kubw'abantu bankunda ntabwo mba ndi hano kubw'abantu banyu banyanga ati we ko wabaye keza cyane ni ukubera Imana buriya mpamvu mubona ntuje muri iyi minsi nitekerejeho mbona hari ibintu ntari gukora kandi nakabe ndi kubikora harimo no gusenga cyane yego narasengaga ariko ntago nabikoraga nk'uko mbikora ubu cyangwa reka mvuge gutyo nk'uko mbikora ubu so ndi gusenga cyane nkasaba Imana gushyira umucyo ku maso hanjye nkasaba Imana kwatsa inyenyeri yanjye nkasaba Imana umugisha wanjye ndetse n'uw'abana banjye nsaba Imana imbaraga umutima ukomeye no guha umugisha buri kintu cyose nkoze kugira ngo mbashe kuyifasha kurera bano bana kuko nzi neza ko Imana ari yibinkorera niyo mpamvu wenda ushobora kureba ukabona narahindutse ntabwo ari uko nahindutse ko nawe ubuzima nabagamo bwahindutse kurusha wenda birenze gusa ntago bunari bubi cyane nta nubwo buri bwiza cyane ariko ndashima Imana njya nicara nkabwira Imana nti Mana ntago ndagera ku byo nifuza ariko ndagushimira ko nakiraho nahoze hari aho narindi aka kanya nari ariko ntago ndi ukumeza uko hari umuntu runaka mbikesha ndabikesha Imana impa imbaraga impa abantu impa uyu mu aka kanya ejo bundi ku wa kabiri abana banjye abana bazayafata amanota abana bose baha abana banjye biga bazafata amanota mfite abana beza b'abahanga nzababerekeze muri tayari nzabereka abana banjye mfite abana beza cyane b'abahanga bagira amanota meza ubushize mu gihembwe cya kabiri bafatiye ku manota 140 murabizi ko materineri nyine nta myanya izaho ariko bashyiraho amanota n'ibizamini by'umwana yakoze bakabikwereka mbona abana banjye bafite ama excellent menshi agiye buzuza cyane 10 ku 10 ahandi aho byanze 9 ku 10 ubundi 8 ku 10 ariko ni excellent nyinshi very good zari nkeye so ubushize rero bagiye umwe ka witwa Ayela ariwe Gakuru yagize amanota 135 ku manota 140 witwa Aruwena ariwe Gato yagize amanota 138 ku 140 urumva we umwe yabuze abiri undi abura atanu ubumwe yarushije umwe atatu
umwe yarushije umwe atatu umwe yarushije unde atatu urumva ko nabahanga bazi ubwenge uko akenda ma inshallah barajya muri maternelle ya gatatu ariko ibyo byose ndabikesha nyagasani yahaye umutima umugira neza babirukanye mu byukuri ku ishuri atari uko ubushobozi abababyaye babuguze jyewe wenda ntago nari nabwo nari mfite ariko ku rundi ruhande undi ntago yari kubu yari abufite ahubwo kubera hari ukuntu umubyeyi yikunda akagira ubugugu bigatuma atakora inshingano ze byabaye ngombwa ko bava mu ishuri ariko Imana yo yabaremye kandi yavuze ngo muzige bana banjye ndi muntu yahaye umutima arabishyurira igihembwe cya gatatu cya kabiri n'icya gatatu ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima ntabwo ndi kwibuka izina ryanjye harya ni Justine ndagushimiye mbikuye ku mutima cyane kuko ibintu wankoreye bikorwa na bake ha handi umuntu cyagomba ndaba yakimwimye ariko ndudafite n'ikintu amugomba udafite n'inyungu yamubonaho akagikora reka ngushimire cyane kandi ngusabira ibyiza byose nyagasana tanga bikugirirweho nyagasana kumpera umugisha mu buryo bwose so ubu ngubu rero ababebe nibamara kwiga bagiye kuzuza imyaka ine mu kwa cyenda ni bidi yabo nizere ko muzamba hafi tukabafetera imyaka ine ni myinshi baciye muri byinshi bitifuje ko babaho benshi batifuje ko babaho abana banjye ahantu bageze basimbutse imitego myinshi nyagasana basimbukisha imitego myinshi kandi ari myinshi ariko none aha ni bazima bameze neza baravuga turaganira ewana ni abana bashimishije mbega so muzamfashe kwisabukuru yabo abantu mudukunda mukunda mama twin n'aba twin muzadufashe tuyibifurize neza ni ku itariki 6 z'ukwa 9 nubwo nyibabwiye ariko mbaye mbateguje ejo bundi rero ese ejo kuwa kabiri ni itariki zingahe n'ebyiri kubanza ari ebyiri ku itariki ebyiri ku itariki ebyiri nibwo bazafata amanota muzadufashe tuyibifurize cyangwa se tubagurire nk'abana batsinze ndabizi bazatsinda ngiye bizamini namaze kubibona ku buryo abantu bazanye very good ni habiri kandi nabwo ni 9 ku 10 naga ari 8 ku 10 9 ku 10 ubundi ni 10 ku 10 10 ku 10 ama excellent gusa aho naramenya ni mama restation baba byigishije ubwo nzabibona kuri brote kuririmba kubyina kugira gute utuntu nk'utwo nyine baba bagiye babigisha ku broke ariko mu bijyanye no kwandika kugenda bahuza gusoma baratsinze pwe ubwo abakobwa banje bakunda kujya mu bikinisho azagira umuntu uvuga ati ewana mubimbaze so ubwo ngubwo ngewe n'ikintu cyari kinzanye ahangaha kwari kubashimira kubwo urukundo mwanyeretse kubwo urukundo mwanyeretse ndabashimiye cyane umuntu wese wanyeretse urukundo ndamushimiye cyane aribyo ahese hari ikintu ubanza nababwiye ntabarangirije aricyo kubabwira ati mu myaka mfite nabashije guhura n'abantu benshi bankunda bake bankunda benshi banyanga benshi barwanya benshi jyewe none hari nubwo rwose hari umuntu wigeze gushaka kunyica kundoga tubana mu gipango uwiteka nsimbutse urwo rupfu kubera ko ntabwo ari wo munsi wanjye ati byagenze gute hari kuri Noheli umugore tubana mu gipangu arambwira ati reka nze nguhe Noheli Frida nawe uzampira yidi nawe yantinari arangije yaruhegereho inyama nk'eshatu ziroti iruhande rwanjye hari n'indi jombye ku ifoke ifoke ijombye mu nyama imwe bwo ifoke ndiburije ndangije namuga ngiyewe rero sinkunda amarote ndahindukiza isa iparato ko twe tugiye gusanya amubwiye ko ntakunda amarote mpindukije mbona aravuze ngo ya ngo ryizo nizo nagutegwa namuga ati nyamuneka ntago nkunda amarote ati ryizo ngiza ariko
njanze ndavata yampiriye iri kwigufa wana ndashaka ruri arubavu kose ndarushaka nawo nshaka irote kandi koko nago mundi rote pe mu bisanzwe nikundira inyama yo kwigufa eh mugore mbana rarakaye ngo nimbamba nakutegura nagutunganya naguteguriye ibintu ngo ngumusi mukuru kanga ngureka ngo byihorere byose ahubwo none narebye n'ukuntu arakaye ngengira nubwo bana basi ibintu nishyashya arukuru nyine iyo ibintu bitameze neza arukuru umutima uhita gusimba kukakurya eh nange nise nguma kuri rya jambo ati ntago nzirya ndaryiziriya ziri kwegufa umugore ahita aterura bya biryo arabyirukankanye arabijyanye arabibika aragenda kwanza abimena mu mufuka yabimenye mu mufuka gusa nyina abimenamo ntamureba mfata bya biryo abimena mu mufuka w'ibishingwe sinzi ukuntu nagiye nanjye kujugunya ipampa y'abana tangije mbonamo bya biryo n'inyama ndebye neza nitegereje inyama mbona izo nyama zanciye mu maso nazibonye nizo ntariye aho ngaho hafi aho rero hari agapusi gatoya ko kwa randirode ntangije ndakazana nkahereza inyama ibintu byabaye ku gapusi nta nubwo karaye narayigaho naragaherije kararyaho karagenda nongeye kumva abana bari kuvuga ngo ka gapusi kapfuye man narakarebye ndeba ukuntu nta masaha atanu kamaze ndatekereza navuga ati man uhabwe icyubahiro ku bw'uyu munsi ndengeje ku bw'iki gikombe ndengeje uwo mugore naramurebye ndamureba ndangije ndagenda nkimara kubona ko iyo pusi yapfuye mpita ngenda mfata bya biryo bya za nyama zindi za zisigaye mu mufuka n'ibiryo by'imiceri n'iki mbikuramo ndagenda mbita muri toilette niba ntacyo biba bitwaye simbizi gusa nabitaye muri toilette ndangije mfata imbabura yanjye menamo ivu ndenzaho n'ibindi bintu nyine mu mufuka kugira ngo hatagira n'akantu n'umwana ako umugore yari n'umugome umuntu wamenye ibiryo mu mufuka biri aziko biroze aziko igipangu kirimo abana nagira ubwoba yuko umwana ashobora kugenda yitambarira umwana muto akabakuyemo inyama akabara bitohema akabara biri akabarapfuye nimba uwo yateze bitakunze arangije cya kubijugunya mu mufuka icyo nakoze namusutsemo ivu muri uwo mufuka amaze gukuramo bimwe bigaragara nyine umuntu ashobora kujyamo agahita birya nk'umwana mbikuramo ndabijugunya muri toilette mfata ivu riri mu mbabura menamo ndenzaho n'ibindi bishingwe kugira ngo atazagira umuntu ubikora ngize amahirwe hacyo nk'iminsi ibiri mbona ibya bishingwe bitwaye gusa narababaye ngira ubwoba ndavuga se nizere ndeke nde ko mbona abantu atari beza ko mbona abantu ari abagome nizere ndeke nde birandenga birancanga icyo nakoze nariyemutse nashatse amafaranga uko nshoboye gusa sinigeze mubwira ko yandoze sinigeze mubwira ibyabaye ko nabonye ibyo biryo n'iki icyo nakoze nahise ngenda mu by'ukuri bumve ko yashakaga kompfa nta n'umunsi maze indwaye dore ni kwa kuntu umuntu muba muri kumwe gutya ujya kumva ngo arapfuye kuko iyo pusi nta masaha ngahe yamaze itarapfa ubuse siko nari gupfa nanjye nsize ibibondo byanjye ubwo uwo mugore ibintu yankoze byatumye numva igitsina gore nyanze ku buryo ubu ngubu n'ahantu mba njyenyine nta wundi muntu tubana mu gipangu naki mba njyenyine kugira ngo nirinde akavuyo k'abagore sinzi mu by'ukuri icyo yari ashatse kunziza kuko ntacyo ndicyo nta n'icyo mfite cyatuma ndoga cyangwa se angirira ishyari kuko n'ubushobozi rwose yarabundushaga nta kintu kirenze icye nari mfite nta n'ubwo muzi nta n'isano mfitanye nawe wenda ngo tuvuge ngo hari ikindi kintu cyo mu muryango nziza sinyizi sinzi impamvu sinzi niba hari uwamubwiye ngo abinkore sinzi nyine nisanze ndi kubona ibintu bimeze gutyo gusa nahaye imana icyubahiro kuko yandengeje icyo gikombe hari ibintu byinshi imana yagiye insimbutsa imitego myinshi abantu ewana ndabirenga
rero jyewe mu byukuri n'impamvu nkoze ikiganiro najya ngo mbashimire nabibabwiye iyo ndi kubona komenti nziza ziri kumbwira neza numva nishimye cyane numva umutima wanjye unezerewe kubera yuko nagiye mbabazwa n'abantu bonizeye bakanenguha abona ari nzi ko hari icyo bakora ku buzima bwanjye se cyangwa n'abana banjye ntibagikore so ndi umuntu ushimishwa n'ijambo ryose ryiza umuntu ambwiye yaba ndyarya yaba atandyarya biranshimisha kumva umuntu ambwira neza agiye nkunda amagambo meza iyo umuntu ambwiye amagambo meza biranshimisha cyane so rero kambabwire ko n'ubundi hari abantu bagiye bambwira ngo Fridausi muzongere gutukana komeza witurize komeza gutya na gutya reka mbabwire uretse satani iba yateje umuntu ariko buriyo wasenze usaba imana kuguha imbaraga zo gukontrola umujinya wawe no kutagaragariza agahinda kawe buri wese ngakabone kuko ntago buri wese hari abakakureba bakaguseka kuko sometimes ubundi akenshi agahinda k'umuntu kawe hari abandi bantu gashimisha ngemba mbona iyo mbabaye bishimisha abantu benshi kandi bikarakaza abantu bankunda bikabababaza niyo mpamvu navuze ntago nzongera kubabara kugira ngo abantu mu nkunda mutazongera naza bitazajya bibababaza ubu ndiho kugira ngo mbashimishe abantu mu nkunda mushimishwe no kubona nanjye meze neza ibitazajya biba bimeze neza hari ubundi buryo bigomba gukemurwa ariko nanone ntabwo nshaka kuzongera kugaragaza kubabara ku maso yanjye mumbwire nimba mushaka video ndi kumwe n'abana nzayibakorere ubundi mwitegure filme nuko nagira ngo tuganireho gatore gahani mu rugo mbasha guhuriraho namwe niyo mpamvu nza uko naba nshaka kose nkaba naza nkabaganiriza tukungurana ibitekerezo ako ari ibintu nashaka kubaganirizaho none ntabwo mbibaganirijeho ariko nzabibaganirizaho mbyandike ntabwo nabishyize ku murongo nabitekerezaga mutwe wanjye murabizi ko ari ukuntu umuntu atekereza ibintu mu mutwe ariko nabishyire mu bikorwa uko abishaka ubu ngubu nsanze kuba nakicara kuri kamera nkaganira ku bintu nshaka kubaganirizaho biransaba kujya mbanza nkabyandika kugira ngo byose mbibabwire ku murongo uko nabitekereje ko ndumva ukuntu ndi kubi nabitekereje byanjabutse navuze amagambo menshi so guys reka mbashimire mwakoze cyane gukurikira ikiganiro cyanjye mwakoze kuma subscribe zanyu mukavuga muti reka nshyireho subscribe yanjye kuko ni wowe nzajya nkurikira ikiganiro uzajya ushyiraho ndi tayari kukireba ndabashimiye cyane kandi ndabakunda cyane mwese mudahwema kutugaragariza ko mudukunda mukunda njyewe mukunda famiye yanjye mukunda abana ni iby'agaciro murakoze cyane rero dukomeze tubane no mu zindi nkuru ndetse na filime muyitegure murakoze cyane.